Budense yanakomeje guhura n'inzitizi mu myiteguro y'ubukwebwe. Obama we yakereye gutahana insinzi mu marushanwa yo gusoma neza Ikinyarwanda. N'urunana. Ego ko. Beoba. Burya wamaze kwambara. Yego mama. Yamaye. Ako kana ko kazindutse ra. None se muragira ngo nze gukererwa mama. Ariko wa muganira. Ahubwo bamaze ubwenge. Maze ubu abandi bana bamaze kugera aho tuza gukorera amarushanwa. Yego yego. Ngawe gira vuba ugende sha. Eh genda rwose. Yewe. Reka nange ngire vuba nze nguherekeze mwana wanjye nze kureba uko ukora amarushanwa rwose. Ahubwo nge ndabona ugiye kunkerereza rwose. Kengiye kugusiga. Ah itonde nawe. Ubu se muri iki gitondo hari ubwo amarushanwa yari yatangira wa mwana we. Nese si ukugira ngo magerere ku gihe. Ariko rero ratankurikije ukuntu uyu mwana wanjye yabukereye noneho agomba kuba ari buza n'ibihembo rwose. Ariko ndahamye. Nukuri mama ngomba kuzana igihembo cyambere rwose kandi murabibona baratse. Kandi rega wabitsinde se abandi bo bakurusha imwe. Reka nze guherekeze sha. Maze ndebe ukuntu urusha abandi bana bose gusoma neza Ikinyarwanda. Ariko mama ikibazo nuko ugiye kunyerereza. Nge ndabona ngiye kugusiga rwose nyigende. Uye utansiga wa mwana we. Ariko ubu none abana baza kuba bambiri barabahembikira niko. Abana baza kuba bambiri mu gusoma neza Ikinyarwanda none baraza kuba yibikiko. Burese si nk'ibyo bahembye abana bari basomye neza umwaka ushize. Oya. Ntabwo nabyemera rwose. Kubera iki? Ubuse koko. Oya. Obama wanjye yabarushaga agahembwa nka biriya babahembye koko. Nyine. Kwase batubare bahembe ibihembo bifatika rwose. Ndizera ko none baza kubitsinda pe. Mama, nge ndigendeye rero rwose simutegereza. Ariko wandize wa mwana we. Egoko. Ngaho reka ndebe umwenda nambara tugende da. Mama, uransanga rwose pe, uransanga, uransanga. Ariko wa muganire ka bagenda, uramusanga yo nakibaza. Mbese nge ndende nambaye uhe mwenda rushoho. Ko nshaka kugenda nambaye neza cyane kugira ngo babone ko umwana wanjye Obama afite umubyeyi usirimutse. Ariko nimenyekanwa. Urabinye ntiwambare wa wundi rwose uzambara mu bukwe bwa Budensiana. Ayiwe, ko ari wo nari ngiye kugenda nambaye si ubwo noneho ndambara uyu bushobo. Harya bambwiraga ngo iki sori? Eh koko. Ubwo se ntibumvise Satana? Reka da, buriya mukanya igihe wavugaga. Nari meze nk'urangaye ntekereza kuri cya gitoki cyanjye cyahe kiguye kandi kitari cyakomera. Ego, nari nzi ko wanyumvise da. Reka da. Nakubwiye. Ntejo na bagenzi banjye bo muri koperative twumvikanye ko uyu munsi turi buze kujya gusura Mariana. Yo, nibyo rwose mwagize igitekerezo cyiza. Ubu ngiye kwitegura ngende rero. Yee kugenda rwose. Ni ukuri mukomeze mujye mugira uwo mutima rwose wo kumuba hafi muri iki gihe cy'uburwayi bwe. Ahubwo se wa muntu we ugira ngo ukurikije ukuntu Mariana arembye koko ugira ngo amaherezo ntari butuvemo. Sha numvise ko arembye cyane byo. Ubuzima bwe rwose buri mu marembera. Nimugende mumwihanganishe rwose nakundi. Ahubwo se karama buriya rero munareba ukuntu mwakurikirana bariya abana be hafi kuko buriya nabo bagomba kugira ubitaho. Reka bariya abana ba Mariana bamaze gukura nta mpamvu yo kubahangayikira cyane Tana bashobora kwiyitaho rwose. Ahubwo se sori karame ni byiza ko kuko rwose muhangayikiye ubuzima bwa Mariana ariko si ubu bite ngo jye bite. Kuki udatekereza ku buzima bwawe? Simbutekerezaho se. Nicyo nshaka kuvuga. Uribuka ko nigeze kukubwira ngo nawe ukwiye gutekereza kuri iriya ndwara ya Mariana ukaba wajya kuyipimisha. Kwipimisha kanseri y'inkondo y'umuratana? Erega ubushize twari twabiganiriyeho ariko nyine ndabona kugeza n'ubu ntacyo urabikoraho. Ibyo se nyine ibyo nyine mbese ndacyabitekerezaho. Ego ko dore nanjye singeze amahirwe nawe araje de. Nawe wamushakaga se Budensia? Namushakaga nk'uko nawe nagushakaga sha. Ese ko mundeba nk'aho ari njye mwavugaga? N'ubundi niwe twavugaga. Ewe niba ari ibyo noneho ubanza ntazapfa vuba. Bitesanye komera cyane. Bisawa. Bitese mwamvugagaho ibiki se?
Shanavuga ntingeza amahirwe mwese turahuye kandi duhurira hamwe. Kandi ngo twese yadushakaga turi kumwe. Nibyo. Sha, ubwo nyine nagira ngo mbabwire uko gahunda zo kujya gusezerana mu murenge no mu rusengero zimeze. Yego witubwire. Mbere yuko mbabwira ariko hari icyo nshaka kwisabira nyese. Anye. Karame. Nasanze ari wowe ugomba kumbera mare. Yego ko mana yanjye. Ngwiki ni wowe ugomba kumbera marena ari kandi hombi haba mu birori byo gusaba no gukwa ndetse no mu rusengero muranyumvira budensi yanara ubwo si byo bitekereje ute koko bude ubwo kwa buze undi muntu wakubera marene hari umutamo mu muryango twari twatekereje ariko ejo nibwo yampakana yambwira ko ngo atakibonetse mana we ubwo rero nta marene ufite ubwo na nyese nyene ni nawe wabona imyenda yo kwambara bitagoranye byongeye kandi kubera ko turi inshuti tumenyeranye ndumva bizamfasha cyane kumva nisanzuye kubera ko wowe tuzaba turi kumwe yewe umva ibyo ndaguhakaniye rwose ndabiguhakaniye muvandimwe ushaka abandi we umva ushaka abandi oya sha ubwo surakomeje kuko anye ubwo se ni ukubera iki wumva utazambera marene koko sha nyine nanone ubwo afite impamvu mwumve sibyo nta mpamvu kubimuhatira niba atabishaka ariko mana ubuse murabona ari nde wazambera marene koko ko mubona bimbereye ikibazo sha nge nakabyemera ariko nanone ntibyashoboka kubera icyo wowe bitashoboka mujye reka da ubuse tekereza ariko sha rwose ntibyaba bijyanye murabona ko nyine sa nk'umukecuru rwose nubwo ndi mu kigero kimwe na Budensiana ariko mana ubuse mbigenze nte koko umva reka rwose nongere nshakisha undi wazabinkorera ariko anye ni ukuri nintamubona ubu byiteguye rwose niwe uzambera amarene ariko we nene bagiye kukubaza niba amakuru numvise ariyo Budensia makuru ki se kandi ngo James yaraje inaha ngo inaha Nyarurembo se nkuko we ubwo nari nzi ko bizima ngo James ari inaha mana we nibyo se koko cyane ko numvise ariko birashoboka kuko nabyumvanye umuntu urenze umwe ubwo yaba yazanywe n'iki muri iki gihe ndimo kwitegura mariage we yego basha ubuse noneho ndabahembike rwose sine nabwiye ko nongera gutsinda amarushanwa mama nanjye mama nawe kubwiye yego mwese muri abahanga bana ba mwasomye ikinyarwanda neza cyane rwose uziko mbaye uwa mbere bwa kabiri mama umwaka ushize nabwo nararabarushije ahubwo se noneho ndabahembike mama njye mbwiye icyo umemba ariko ni ishyano koko ni ishyano njye ndumbiwe dorere ko yitotomba se kankwa dore ni igitangaha se nyine Changa! Hego baba. Ubwire cyo no bama kankwa? Yo, oba kurira. Icecekere nyabu. Nikigende. Nicyabonye ukuntu abandi bana basoma neza ikinyarwanda, none bakaba babonye ibihembo. Ubuseke gitahanye iki ko byakinanije? Oba, yangana na uta uzabishobora. Ubundi sararira kubera iki? Kubera iki atashoboye gusoma neza? Umuswa gusa, ndakwa kirora. Ariko mama, hari ubwo wowe wigeze umfasha ngo mbimenye neza genda ngufasha si icyo gihe wabonaga nagikura he nyamara ibyo akubwira nibyo kankwa iyo umufasha rwose waba yabishoboye rwose reka kumubwira nabi urabona ibyo urimo kumukorera koko aho utamushishikarije gukora cyane agashyiramo ingufu kandi nawe ukamufasha uramubwira nabi utyo koko mbabarireye nosia uravuga utyo kubera ko abana bawe batsinze ubu si yaba ari abawe byananiye wowe wari kumva unezerewe ariko sha pete nabwo ninda umva kangira gusa washaka guhita ugenda kuko mute nubona se ko urimo kugoroba pete ubundi umuntu arangije kwiga agomba guhita ataha okay, ngaho ugenda none gusa wagira nta naguhaye akantu ni naguteguriye kuko mute ngo hari akantu waneguriye yego nyine ni agaki se pete ko ari wowe ushaka guhita ugenda nta nakaguhaye ngakame rero do reba nawe yewe sha pete ibyo bintu sinshaka kongera kubinywa urushaka kongera kubera iki se ni mama sinshobora kongera gusoma kuri iyo nzoga pete kubera iki se kandi oya sha
aka gasubidi wari suze ibintu kari kankoreye ubushize tukanywa. Oya sha ihangana umwegake. Noneho rwose umwegake pe, sibyo? Oya shawe incuka pete. Mvara, uzi ko ubu ngo ari bwutagakwiye kugira impungenge kuko mama wawe ntaho bari ngo aragutunganya. Mama naho arari kurabona ko bwije mwana. Ubu ninze gutaha nagira nibazo na Benito. Gutese. Ashobora kundegariga. Aya mva, ntugire impungenge. Ese ubundi wari uzi ko ka kavirometeri ka Patrick yaba yakankodesheje? Nibyo se pete? Ni mama da, naragakodesheje ubu nkamaranye iminsi ibiri. Ubwo rero ntugire impungenge, niyo twatinda rwose nshobora kunyarukira hariya mu rugo nkayizana nkagutahana kugeza iwanyu. Ngaho se nyarukuyizana unyure hanyuma tujye kuganirira mu rugo pete. Eh, mu rugo ara? Hari ikibazo se kandi ko mama adahari? Mbabarira da. Uratinya ndese? Benita? Umva bisho, nukuri si nkubeshya nabonye ngo mama bimunaniye numva umujinya urangishe neza neza. Oya rwose nanjye nabyumvise birambabaza. Kanka byambabaje pe. Mbese nkuri yangezeho numva. Ariko uzi ukuntu anonsi yatawe yari yishimye abana be batsinze irushanwa ryo gusoma neza Ikinyarwanda. N'abo bana be rwose bari banezerewe. Ariko rero wa mugani nk'uko mama yabivuze. Nsanga gutsindirwa twe rwose tubifitemo uruhare. Gutese. None se kuyakundaga kujya dusaba rwose ko twamufasha tukamutoza gusoma neza Ikinyarwanda. Hari ngo twize tubiha umwanya koko. Ariko wowe wabibonera umwanya ute busho. Muraho muraho. Yamaye nka yemwe abantu. Yamaye nka. Niko iyi. Muraho. Yego mana. Muraho James. Murakomeze. Umeze neza. Ni karibu rwose. Eh, asante sana. Yego yego. Ndabona ntacyo mwari mubaye. Turaho tumeze neza cyane rwose. Turakomeye da. Ariko ziko twari twumvise ngo waje naha ngaho Nyarurembo. Tukajya tubihakana rwose. Kubera iki se mwabihakanaga bushoboka? Ni ukuri twari twananiwe kubyemera Jemu. Nawe se. Ubwo nyine twaribazaga tuti se. Ubwo Jemu se yaba ari naha ngaho akaba ari kubaheye. Kuko twumva guramutse waje Nyarurembo n'ahandi waba uri kuburetse hano. Yampaye nka. Niko se kanywa. Karamo. Hanyuma se reba uko wazanira James icupa rya byiri rwose tumuzimanire. Oya oya oya, ni mu byihorere rwose. Ahubwo ubwo nanjye nyine aya makuru bajyaga bayambwira rwose simbyemere. Aya makuru ra? Bavugaga ko inzu yanjye mwayihinduye akabari nkabihakana. None ndabyiboneye da. Twarabikoze rwose. Ariko uzi ukuntu ubu bamaze kumenyera rwose. Abakiriya bakaba batangiye kuza rwose. Barisukiranya da, barahayobotse rwose. Hanyuma se ubwo mukumva nta soni mufite. Niko busho. Nta soni mufite inzu yanjye mwayigize akabari. Kwa bushombi barakora iki ngo bacu by'uburakari bwa James? Nyuma yo kumva ko mama yatsinzwe amarushanwa yo gusoma neza Ikinyarwanda se kuko ababyeyi batabimufashijemo, wowe ufashe ikihe cyemezo? Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikiganiro runana mugitegurwa n'umuryango Urunana Development Communication ufatanyije na Radio BBC. Hari ikibazo cyangwa igitekerezo wifuza kutugezaho, wahamagara kuri 0787 1862 642 40. Cyangwa kohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 1810 64. Watwandikira kandi ku murongo wa interinete ariwo info@urunanadc.org. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook, kuyigeraho ni ukwandika ijambo Urunana. Turamenye